Tubahaye ikaze kuri channel yitwa King and Queen TV, tukaza kubagezaho isomo rya Computer Science kuva muri Senior 4 kugeza Senior 6. Ubona ko ari muri Advanced level. Kubiga MCE, kubiga MPC, kubiga Pure Computer Science, ibyo twareba bajya babikenera. Mbere yuko dutangira, turasaba ko mwakora subscribe kuri ino channel ndetse ugakora kuri iyo nzogera iri ku ruhande kugira ngo ujye dukurikirana umunsi ku wundi. Uyu munsi tugiye kuba twareba ku ma operators. Operators igizwe n'ibice byinshi bitandukanye, ariko uyu munsi ndagira ngo turi ko twakora kayitid gato kuri relation, dukore no kayitid gato kuri logical. Ama operators akoreshwa cyane muri algorithm ndetse no muri programming, tuzayibona nitubigeraho. Ino operator ibanza yitwa greater than. Bishatse kuvuga ko hano ndi gushyira kasa, umubare washyira cyangwa se ikintu cyo cyose washyira kigaragaza ko ari cyo kinini ukurikiranyijeho n'ikiza ku ruhande. Ino operator ya kabiri yitwa less than. Bivuga ko umubare uzaza hano habanza uzaba uri munsi y'ukurikira hano. Ibi byose twagiye tubireba. Hano ino operator ya gatatu yitwa greater or equal to. Ni ukuvuga ko hari umubare munini cyangwa se ungana. Katwihute kugira ngo tuze kubisobanukirwa nitugera mu rugero. Yitwa logical operators. Harimo and na or. And ni ugukuba, or ni uguteranya. Ibi byose twagiye tubyiga mu ma assignment ya operators tugitangira algorithm. Katore ko twakora urugero ku ma operators. So ngo write a pseudocode and flowchart to divide two numbers entered by user. Hano batubwiye ngo twandike pseudocode na flowchart izagabanya imibare ibiri izabinjijwamo na user. Ni ukuvuga ko hazaza SMS kuri output ikubwira ngo ugizemo imibare ibiri, hanyuma ifata umwe igabanya uwundi. Birumvikana ko uramutse ufashe wenda 0 ukagabanya rimwe byaba 0, igisubizo cyaboneka. 0 ni umubare ndakeka ko twese tubizi. Ariko uramutse ufashe umubare wenda nka 1, 5 kangahe, umubare utari 0 ukagabanya 0 ntabwo bishoboka. Ubishyize no muri calculatrice bikwereka syntax error. Rero kugira ngo rero ushyire muri pseudocode bizagusaba operator yitwa not equal to. Katurebe ko twagikora. Uko tubizi twese duhera kuri start cyangwa se ukandika begin. Step ya kabiri, write enter two numbers. Ushobora kuvuga ngo display enter two numbers. Kugira ngo ino SMS yandika kuri output twese turabizi, bino ubishyira muri double quote, hanyuma inyuma yaho ugashyiraho bracket, ifunga n'ifunga, ifunguye n'ifunga. Ibyo byose turabizi. Tujye kuri step ya gatatu, read AB. Ubwo ni ukuvuga yuko nimba twinjijemo imibare ibiri hano, umubare wa mbere uzaba ari A, uwa kabiri aba ari B. Ni urugero wenda twinjijemo 5 kuri A, B twinjijemo wenda 0. Icyo gihe ntabwo bishoboka. Niba wenda tuvuga wenda kuri A twinjije 10, kuri B twinjije 2, imashini irabisoma imenye ibyo ari byo. Iyi ni step ya gatatu ndi kugusobanurira. Step ya kane, tugiye kuri condition. Ndagira ngo hano tujyane. Iyi condition ikimaze ni ukugira ngo turebe wa mubare wa kabiri uramutse ubaye 0. Uramutse ufashe wa mubare wa mbere
tuzi wenda utari 0 ukagabanya undi wa 0 ntabwo igisubizo gishobora kuboneka. Niyo mpamvu hazamo if condition. Rero nibyo biri hano. Niba tubwiye ngo b is not equal 0, kano kamenyetso ka quotation mark ndetse na equal, aka ngaka niko kitwa not equal. Ni ukuvuga yuko niba b itangana na 0, ubwo birumvikana ko igisubizo kizaboneka. Nimba ninjijemo n'umubare, porogaramu igomba gusuzuma niba wa mubare wa kabiri niba ari 0 cyangwa atari 0. Niba atari 0 igisubizo kizaboneka, ubwo tuzahita dufata ino d. Ino d ni nka variable ya division, nuko nyine twayihinnye tuyita d, ariko ni division. Gusa tudufata umubare wa mbere twinjijemo tugabanye na b, kuko b atari 0 igisubizo kizaboneka. Ushobora kuvuga rimwe kugabanya 5 igisubizo cyaboneka. Iyo 5 navuze ya kabiri niyo b, niba atari 0 igisubizo cyaboneka. Rero igisubizo niba cyabonetse, indi step ikurikira izahita idisplayinga icyo gisubizo. Niba twinjijemo 10, handi twinjije 1, handi twinjije 2, igisubizo kizahita kiba 5, itendeka division igisubizo cyayo kari 5. Ukumva ko ntabwo bigoye, ahubwo icy'ingenzi ni ukumenya ano operators aho akoreshwa, ukamenya akamaro kayo, ukamenya icyo asobanura. Ubwo iyo urangije ino step uhita wandika end if, ugafunga ino condition wafunguye. Buri gihe haba muri algorithm, tuzayibona nitugera muri programming, iyo ugeze kuri if condition umenya aho ifungurira, ukamenya n'aho ifungira. Indi step ya nyuma ni stop cyangwa se ugashyiraho end. Kumva ko rero gukoresha ama operators ni ingirakamaro, kuko nyine byagufasha mu kugira ngo kuba wakora ama if conditions. Okay, noneho tujye kuri flowchart. Nkuko tubizi twese, uhera kuri kano gashushanyo kitwa oval, ukandikamo start cyangwa se ukandikamo begin, ukajya kuri next line, ukandika ya process, ugashushanya process. Abenshi tukizi kino gishushanyo wenda nka program. Kino gishushanyo nicyo cyemerewe kwandikamo ama output cyangwa se ama SMS aza kuri output. Yes, noneho ukandika write enter two numbers. Iyi turabizi ko SMS iza kuri output ikubwira ngo usome imibare 2. Tukahita dukurikizaho if condition. If condition iza muri kano gashushanyo kameze nka rhombus cyangwa se kwitwa diamond. Batubwira ngo b is not equal 0. Niba ino condition ikunze, yes, ino condition niba twinjijemo wa mubare wa b, niba twinjijemo umubare utari 0, tuvuga twinjijemo 12 nkuko twabivuganye muri pseudocode. Ubwo niba iyo condition ariyo, izahita ifata rya 10 igabanye 2, igisubizo itegi display right d. Nimba twinjijemo 10 tukagabanya 0, icyo gisubizo ntabwo kizaboneka, hazaza syntax error muri calculatrice, ntabwo igisubizo kizaboneka. Niba kidakunze, programme ntabwo izaguha igisubizo. Turaza kubibona muri if else condition mu kibazo kizakurikira tuzareba undi munsi. Urabona ko kwandika flowchart no kwandika pseudocode ntabwo ari ibintu bigoye, bisaba ko uba wakoze exercices zihagije. Urabona ko rwose niba winjijemo imibare not equal 0, niba winjijemo umubare utari 0 ku mubare wa b, ubwo igisubizo kizaboneka. Uze kubigerageza ubishyire muri calculatrice, ufate 10 ugabanye 0, icyo gihe ntabwo igisubizo gishobora kuba cyaboneka. Ariko ufashe umubare ukagabanya undi utari 0, igisubizo cyaboneka. Tuzareba undi munsi ku ma if else condition, twarebye if condition. Mwakoze kubana natwe, naho ngaho twari tugaragije umwitozo. Twifuza ko mwakora subscribe no kunze ino video, ukaduha like, ugasharinga. Mwakoze kubana natwe.